mu mateka y'abantu societies hari ibintu byinshi hariho idini imyemerere kwemera mu madini hari no kwemerera gusa n'uburyo bwa organization idini politiki nk'iyo nshinzwe hari na culture umuco w'abantu idini politiki n'umuco w'abantu buri kimwe gifite umwihariko wacyo n'icyo gitanga ndetse ahenshi ntabwo ibintu biba byuzuye iyo ibyo navuze uko ari bitatu bidahujwe udafashe imyemerere y'idini gufata imyemerere ya politiki gushyiramo imyemerere y'umuco iyo utabihuje hari ikibuzemo ushobora no kutabihuza wenda ariko ukagera aho ugera ariko ntugera hafi n'ijana ku ijana bishobora kuba hasi bigomba guhura rero idini dutanze n'urugero rw'u Rwanda ibyo byombi uko ari bitatu bifite uko byongeye biratwubaka yubaka u Rwanda rwasenyutse hafi kuzimira kugira ngo u Rwanda rugaruke rubeho tube tugeze aho tugeze ubu n'ibyo bintu bitatu twafatanije kugira ngo aho tugeze niba ari heza uko twabifatanyije ubu byari byiza iyo tutabifatanya neza ntabwo tuba tugeze aho tugeze idini yigisha abantu yigisha umuco mwiza idini ubundi iyo idini rikurikijwe neza rikoreshejwe neza rikwiye kuba ritanga cyangwa rigira cyangwa riha abantu moral authority rigira moral authority ku buryo ibintu bijyanye na morals idini rirafasha idini rirafasha the spiritual part the spiritual aspect irafasha ndetse no muri stability y'abantu umuntu cyangwa society politics gatanga uburyo amategeko polisi bigafasha byubakira byongera hahandi kuri moral authority ku buryo noneho abantu bagira ikibarinda mu mutekano bakwiye kuba bafite the spiritual the politics biruzuzanya pe ku buryo hanyuma rero umuco wacu nawe usanzwe ndetse
navuga ko ngiye kuvuga ngo waje imbere y'idini, idini mvuga ubwo ni irishya nyine, kuko ibi byinshi twigisha ntabwo byari bisanzwe mu muco wacu. Hari hasanzwemo ibindi bisa nabyo, ariko ntabwo ndi bubitindeho kuko ni debate ndende. Hari ibyabaye bitubwira ko ibyo twasengaga, ibyo twumvaga, uko twabikoraga, ibyo ni iby'abantu bafite ikibazo mu miterere y'amajyambere. Turabyemera, biriya bindi tubimera bunguri. Rwose nta mpaka mbifiteho, nta n'iyo ndi butere, ndivugira gusa. Ariko genda ndashaka kuvuga kwemera n'umuco na politiki, ndavuga uko mbitekereza. Ariko hari undi muco, indi aspect y'umuco. Umuco usibye ku bijyana n'idini, wageragamo nyine kirazira. Kirazira iyo ngiyo irenze idini. Idini ryariho ubwo cyangwa iryaje nyuma. Kirazira, harimo kirazira. Kirazira ijyana na the moral aspect, imibereho abantu bashaka kubaho, bibabereye ukuntu batandukanye. Twebwe nk'u Rwanda rero dufite, ubundi hari ibihugu bindi murabizi bigira politiki n'idini biravanze. Hari ibihugu bimeze gutyo bivanze, idini rikaba na politiki bikavanga, ndetse hakabamo n'ibindi bishingira ku muco n'idini bikaba ari ikintu kimwe. Ibyo murabizi, sinirwa mvuga amazina, murabizi muri Aziya, murabizi n'ahandi muri Amerika cyangwa y'Amajyepfo n'ahandi, bikavanga cyane cyane. Ariko muri Aziya aho idini rivanga n'umuco ndetse rikagira influence kuri politiki. Ariko twa hano mu Rwanda uko mbizi, bifite uko byuzuzanya ariko bifite uko bitandukanye. Politiki n'idini biruzuzanya ariko si bimwe, ntibyinjiranyamo cyane buryo. Niyo mpamvu secular states zitanga izo freedoms zo kubivanga cyangwa kubitandukanya. It's not a question of the extent aho bigera bivangwa cyangwa aho bigera bitandukana. Ndashaka gushingira kuri ibi nkababwira ko tutitonze ngo tumenye urwo ruvange rw'ibyo bintu byiza ubundi, cyangwa se bikwiye kuba biduha ibintu byiza, twisanga mu kibazo cyangwa se tuzisanga mu kibazo.
ibintu byabaye byose byaterewe hejuru gusa bikajya ntagire umurongo dukurikiza, ntihagire imyumvire itugarura tubwira ngo ariko twakabije, twarengeje igipimo mu byo twakoraga. Burya no muri politiki, muri aya mateka yacu navugaga, abantu bagiye muri politiki barenze igipimo, niho habaye extremism yavuyemo ibibazo twagize. Ni ukurenza igipimo, ni kujya politiki ikaba anything icyo ari cyo cyose, ntibe politiki ifite umurongo ugenderaho ubereye abantu. N'idini uritwaye ukarenza igipimo, kwemera ukarenza igipimo, urajya mu kibazo byanze bikunze. Ndetse n'umuco uwugundiriye cyane ukavuga ko nta gice cy'umuco kigomba guhinduka, urajya mu kibazo. Byombi ko ari bitatu, buri kimwe cyagutera ikibazo, ndetse ubihuje uko ari bitatu mu buryo butagira aho bigarukira, biragutera ikibazo byanze bikunze. Nawe bigenda biterera. Reka ngewe mbagire n'inama, nkunda koroshya ibintu, ubundi hari ubwo twikomereza ibintu. Ibi byose mvuga, kwaba gushima, kwaba politiki, kwaba umuco, kwaba iki, keep it simple, ubyoroshye.